Data mwiza Nyiringabo, Uwiteka Nyiringabo, wowe ushobora byose kandi utuye ahirengeye, twongeye gushima imbabazi zawe, twongeye gushima kugira neza kwawe. Uri Imana y'urukundo, uri Imana ikiranuka, uri Imana itameze nk'abana b'abantu, uri Imana idakiranirwa, uri ubwugamo bw'umugaru, uri igiti cy'inganzamarumbo. Uwiteka Murengezi, tuje imbere yawe muri kano kanya, nyagora ku ngoma, dore tugiye kuruhura imibiri. Nyagora ku ngoma, nyemerera tugushime kubw'uyu munsi, uyu munsi wabanye natwe, uyu munsi wagendanye natwe. Twiriwe mu mihanda itandukanye Mwami, twiriwe tugenda mu bintu byinshi bitandukanye, twiriwe mu mirimo itandukanye, ariko Uwiteka Mwami, ni ukuri waturinze, bwije turi amahoro, warinze imiryango yacu, warinze ingo zacu, waturinze Uwiteka nyagora ku ngoma, ntabwo wigeze ucogora, ntabwo wigeze udutererana. Tukuzamura icyubahiro Mwami kuri uyu mugoroba, tukuzamura icyubahiro Mwami muri rino joro, tukuzamura icyubahiro kubw'imirimo wakoze kuri uyu munsi. Ntabwo twabona uko tugushima, ntabwo twabona uko dushyira hejuru izina ryawe, ntabwo twabona uko tuvuga imirimo yawe. Waturwaniriye Uwiteka nyagora ku ngoma, turagushimye, tugushyize hejuru Mwami Mana Nyiringabo, icyubahiro ni cyawe. Wakojeje Satani isoni nyagora ku ngoma, Mwami Mana Nyiringabo. Rero niyo mpamvu Data muri rino joro Mwami twongeye kuza imbere yawe Data, dore tugeze ku buriri bwacu, dore tugiye kuryama nyagora ku ngoma, tugiye kuruhura imibiri. Turaguhamagaye kugira ngo wururuke Mwami, ubane natwe. Turaguhamagaye kugira ngo wururuke Mwami, uburinzi bwawe butugote, ubwiza bwawe butugote, icyubahiro cyawe kitumanukire. Reka iri joro Mwami uburizemo imigambi ya Satani, uburizemo imigambi y'abazimu n'abadayimoni, uburizemo imigambi y'abarozi, uturindire ubugingo, uturindire umubiri Mwami nyagora ku ngoma, reka ube mu ruhande rwacu, maze ukoze Satani isoni. Uwiteka Mwami, niba ujya turi bazima, buracya dushima izina ryawe ryera. Turavuga gukomera kwawe, turavuga ineza yawe, turavuga urukundo rwawe. Uwiteka nyagora ku ngoma, turengere Mwami muri rino joro, ni we duhamagaye, ni we twiringiye, tugirire neza nyagora ku ngoma. Tukweretse imigambi yacu yose Mwami, tukweretse Mwami ibyo dukennye, imitima yacu irakennye Mwami, imitima yacu irakunyotewe, dukeneye kukubona, dukeneye Mwami, turagukeneye. Imitima yacu irimo irahagira nk'uko impara yahagira ishaka amazi Mwami, niko natwe tukwifuza, niko dushaka kukubona, niko dushaka kubona ubwiza bwawe, niko dushaka kugirirwa neza nawe. Dukeneye ubutabazi bwawe Data, ururuka muri rino joro Data, ururukane ubutabazi bwawe, uturengere kuko ari wowe kurengera ubwoko bwawe, uturengere kuko ari wowe duhanze amaso. Uwiteka Mwami, tuguhaye ikaze na karibu, tuguhaye ikaze na karibu mu mitima yacu, ururuka uturengere Uwiteka nyagora ku ngoma, uduhe imitima yacu ikennye Mwami, ariko by'umwihariko urinde ubugingo, urinde imibiri, nibucya turi bazima buracya tugushima. Amina.